ikaze rero mwimyese mukomeje gukurikira Royal TV. Uyu ni umwanya tubagezaho ikiganiro ubuzima bwawe. Ni ikiganiro mugezwaho buri munsi nyuma y'amakuru ku isaha y'isambiri zirenzeho iminota 20. Kuri uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ku burwayi bw'amaso n'uburwayi bw'imirari. Twegereye Dr. Joseph Nzabamwita aratubwira byinshi ku birebana n'imirari ndetse aratubwire byinshi bijyanye n'ikoreshwa ry'imiti ya Kinyarwanda mu kwivura amaso. Gambere tuvuga ngo imirari ni iki? Ubundi dufite amaso abiri. Ariko ayo maso abiri yombi areba ikintu kimwe akakibona kuko aba yose areba ahantu hamwe. Ijisho rihindukiye n'indi rahindukira. Ryareba mu rundi ruhande yombi akagenda mu ruhande rumwe. Rero umuntu afite imirari ni uko amaso ye atari ku musitari umwe. Ku buryo iyo rimwe rireba aha irindi riba rireba aha. Cyangwa mu gihe abareba aha irindi rikareba hariya, iyo ni imirari. Imirari rero ibasha guterwa n'impamvu zitandukanye. Nuvuga amaso afite imitsi cyangwa se za muscles zituma rireba ku ruhande rumwe, rikareba ku rundi, rikareba hejuru, rikareba hasi. Iyo mitsi igomba gukora neza cyane kugira ngo amaso agendane. Rero umuntu afite imirari, amaso ye ntabwo abareba ahantu hamwe. Biterwa n'iki? Biterwa n'impamvu nyinshi. Hari igihe iyo mitsi bidakora neza, ubasha gukomereka ijisho, noneho umutsi uruhande rumwe wakomereka ntibere kigendana n'irindi, uba bitewe n'uko wakomeretse. Ariko ubasha no kugira iyo mirari akenshi warayivukanye, nta hantu hamwe wigeze ukomereka ariko ukagira imirari. Hari igihe iterwa n'uko umuntu atareba neza ku buryo umwambitse indorerwamo akareba neza ya mirari ivamo. Ariko noneho impamvu yose ituma ijisho ritareba neza, cyane cyane ku mwana utari wamara imyaka ibiri, bituma iryo jisho rireba umurari kuko ritareba neza. Impamvu amaso yacu aba ari ku murongo ni uko yombi aba areba ikintu kimwe. Ariko hari rimwe rireba irindi ritareba, ubwo iritareba ryirebera aho rishaka. Ntabe rero akiri ku musitari. Ariko ijisho ryawe ripfuye nka nyuma y'imyaka ibiri, ntabwo ibyo ngibyo bibaho. Ariko iyo leta rebye neza mbere y'imyaka ibiri, ntabwo rijya ku musitari. Ariko noneho hari n'igihe usuzuma umuntu ugasanga arareba neza, nta kibazo afite mu jisho, ariko amaso ye ntari ku musitari. Icyo gihe nta mpamvu n'imwe ibiteye imirari. Uwo murari urabagwa rero kugira ngo urigarure ku musitari. Ese hari icyakorwa kugira ngo umuntu yirinde uburwayi bw'imirari? Ntabwo wayirinda. Kwirinda ikintu ni ukugira ngo icyo kintu kiye kuba. Nta kintu wakora kugira ngo wirinde ko imirari iba. Kuko iyo iterwa na akisida ni ukuvuga ngo ni ikintu cy'inzaduka udashobora kwirinda.
uko wavutse nuko wavutse ntabwo ushobora kubyirinda icyo wakora ni ukwivuza igihe wayirwaye Dr. ni iki abantu bakora ngo birinde uburwayi bw'amaso muri rusange icyo bakora babikora ku nzego zitandukanye hari igihe nk'umwana avuka atareba neza ariko akaba atazi ko atareba neza kuko ariko yavutse akaza gukora kuko abantu bareba hayo nk'umwana uba atareba neza akiga nabi akiga nabi akiga nabi kuko atabona ku kibaho ariko akaba azi ngo nuko nkuko abantu bareba icyo gihe uwo mwana akwiye kuvuza amaso akenshi nk'ibyo ngibyo bivurwa umwana ataragira imyaka 7 irangiza 7 usanga birije cyane kwivura abantu bafite ubushobozi bwo kwivuza kandi bivuza neza basuzumisha abana amaso bose batari batangira ishuri kugira ngo bamenye ko bareba neza kandi basanga batareba neza bishobora kuvurwa ku gihe ariko noneho ubundi muri rusange ntabwo umuntu agomba guhora yivuza amaso ariko hari abantu bagomba kwivuza amaso kubera impamvu runaka igendana n'izindi ndwara barwara hari umurwara tension hari umurwara diabete bigira ingaruka cyane ku maso kimwe no kwirinda imyanya y'umubiri abo ngo bagirwa inama yo kujya basuzumisha amaso kenshi na kenshi kuko iyo bigaragaye ko hari ikibazo kiro kiraza mu maso hari ubwo kibasha kuvurwa bigatuma amaso atazangirika ku buryo bwa burundu indi nama ni ukwivuza amaso igihe umuntu arwaye amaso akayivuza ku gihe kandi hakwiye kwivuza tugomba kubona umuntu urwaye amaso aho kugira ngo ajye kwivuza amaso akajya muri farumasi kugura agati akenshi akoresha agati atarakwiye gukoresha kuko ntabwo ari kenshi akoresha agati yarakwiye gukoresha ibyiza no kwivuza amaso kwa muganga ubasha kugufasha ese imiti ya kinyarwanda hari icyo yangiza ku maso ntabwo nyifiteho ubumenyi bwinshi ako ntabwo nabwira abantu ntabwo nagira abantu nabo ngo bajye gukoresha mu maso ntageza ko mu maso ibasha kuyangiza kuruta uko yayafasha yenda ikibazo kimwe abantu bakunda kwibaza bakunda kwibaza ati gusoma cyane byica amaso icyo ni ikibazo abantu bakunze kwibaza gusoma ntabwo byica amaso kuko kumva bidashobora kwica amatwi kuko kuvuga bidashobora kwica umunwa kuko kugenda bidashobora kwica amaguru kuko gukora bidashobora kwica amaboko no kureba ntabwo bishobora kwica amaso nubwo ari amasaha 28 iminsi yose ntabwo bya kwicira amaso ariko amaso ashobora kunanirwa ariko akenshi amasaha niwe n'umubiri ubunaniwe muri rusange ugenze urugendo rurerure ku maguru wananirwa birumvikana usomye umwanya muremure wananirwa ariko kunanirwa ntabwo ari uburwayi cyangwa ari gupfa ku mwanya wakoresheje ariko niba usomye cyane ukananirwa n'uruhuka urongera umere neza wongera usomye ntabwo uri gusoma byica amaso ntabwo kureba televiziyo byica amaso ntabwo nirya abantu inama ngo bajye ba televiziyo amasaha 28 ariko ntabwo byica amaso kurebesha amaso nabyumviye rero ni nahangaha dusoreje ikiganiro ubuzima bwawe cyo kuri uyu munsi reka mbararikire kuzongera kubana natwe ku munsi w'ejo ku isaha y'isambiri zirenzeho iminota 20 muzaba muri kumwe nanjye debi konsore iradukunda nk'ibisanzwe mukomeze kugira ubuzima bwiza